Amakuru ari kuvugwa muri Kongo ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru. Amakuru ari kuvugwa muri Kongo ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru ku itariki ya 4/2022. Yego. Nuko impunzi z'abakongomani zabanje mu gihugu cy'Ubugande. Yego. Ubugande bwazirukanye. Yego, ibyo byabaye ryari, amakuru yatangiye kumenyekana ryari. Ibyabaye ku mugoroba wo ku munsi w'ejo ku itariki 3/2022. Yego. Ubwo impunzi zabaga mu gihugu cy'Ubugande, murazi neza ko zari zarahunze kubera imirwano yahundaga hagati y'umutwe wa M23 ndetse n'ingabo za FARDC. Yego. Igihugu cy'Ubugande cyazirukanye, noneho kimaze kuzirukana batinya guca ku mupaka wa Nagana. Yego. Bahitamo guca ku mupaka witwa Kitagoma urinzwe n'ingabo za FARDC. Yego, ni iyihe mpamvu nyamukuru yatumye abo baturage birukanwa ku butaka bwa Uganda dore ko bari bamaze igihe kinini barahawe ubuhungiro? Impamvu birukanwe ku butaka bw'Ubugande ni uko murazi neza ko ku makuru yacu yagiye atambuka. Yego. Nibwo hamenyekanye amakuru avuga ko izo mpunzi z'abakongomani zishobora kuba zarenze ibirometero zakagombye kuba zagumamo zikajya ahantu bita ku mupaka wa Cyanika. Yego. Kandi zarenze ibirometero, noneho Abagande bigasa naho bibababaza cyane kuko n'ubundi hari inkambi bakagombye kuba babarizwamo. Yego, niba warabashije kumenya imwe mu mpamvu yatumye abo baturage ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo batubahiriza ibyo bari bategetswe, imwe muri izo mpamvu yaba ari iyihe yatumye barenga ku byo bategetswe? Imwe muri izo mpamvu yatumye barenga ku byo bategetswe ni uko iyo nkambi babagamo, ni uko amwe mu marema yabo mbese nazita n'amacumbi babagamo, ni uko n'ubundi igihugu cy'Ubugande cyahisemo kuba cyagenda kikayasenya, noneho bagahitamo kuba bagenda barenga ibyo birometero n'ubundi bakajya hakurya ahantu bita ku Cyanika akaba ariho bahungira. Yego, kugeza ubu ngubu se ubwo bambukaga byaba wabonaga ibyo batangazaga cyangwa se bamwe muri bo bagiye batangaza ko bakiriye gute kuba basubijwe mu gihugu cyabo mu gihe n'ubundi iki hakiri ibibazo bike by'umutekano? N'ubundi muturage n'ubundi ubuhunga se naho subira mu gihugu cyiwe, n'ubundi bagomba kwakirwa neza, gusa ko nuko muri bo n'ubundi bagifite urwikekwe yuko nyine n'ubundi ejo cyangwa ejo bundi n'ubundi bagahunga bitewe n'uko n'ubundi icyo bari bahunze cyarangiye. Yego, bamwe muri abo baturage bari bahungiye mu gihugu cya Uganda bagaruwe ku butaka bwa Kongo bari baraturutse mu bye bice. N'ubundi bari baraturutse muri Bunagana, n'ubundi babarizwaga muri teritwari ya Rukiro, n'ubundi bahunga base naho nyine berekeje mu gihugu cy'Ubugande. Yego, wari utubwiye ngo bakoresheje umupaka wa Kitagomwa kandi bari baraturutse muri Bunagana, kuki batambukiye ku mupaka wa Bunagana hafi y'aho bari basanzwe batuye bagahitamo kunyura Kitagomwa? Impamvu umupaka wa Bunagana ni uko wegeranye n'ubundi naho ngaho bari barahungiye ahantu bita muri Nyakabande, n'ubundi iri hafi y'umujyi wa Bunagana, y'umupaka wa Bunagana. Yego. Bo bahisemo kujya guca kuri Kitagoma bitewe n'uko ari umupaka ukomeje kugenzurirwa n'ingabo za FARDC. Yego, wenda urabizi ko abantu baba barahunze hari bimwe mu bintu bizabo biba byarangiritse, kuri ubu ngubu Leta ya Kongo ni igihe kiri kubafasha mu rwego rwo kugira ngo bongere kwisanga mu buzima busanzwe mu gihugu cyabo. Kuri ubu ngubu Leta nta kintu yari yatangaza kuri ibyo ngibyo, ariko ni ukuvuga ngo Leta ikigaragara cy'uko undi muturage asa naho yahunze akava mu gihugu cyiwe kikagira akaba yava mu buhungiro, ni uko Leta igira ubutabazi bw'ibanze nibura ibashe kubashyikiriza kugira ngo bubafasheje, cyangwa ejo bundi nibura hatagira uwakwishwa neza cyangwa se ngo yagwa mu kindi kibazo runaka. Yego, wenda urebye ikigero cy'imyaka y'abagarutse bari mu kigero cy'imyaka ingahe, ni abana, ni abagabo, ni abasaza? N'ubundi bakiri bavangavanze kuko imibare igenda itugeraho, batangaje ko ari abaturage 600 bambutse ku mupaka wa Kitagoma basubira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yego, kugaruka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo barasubira mu ngo zabo cyangwa barajyanwa mu nkambi? Ayo ngayo ntabwo Leta yari yatangaza ibindi bikorwa biraza gukurikira, irimo kwakira abo baturage. Natwe mu makuru yacu niba ataha ngo turaza
kumenya nibura ibyo leta yabashe kuba yatangaza kuri icyo gikorwa. Yego, nubundi dukomeje ku makuru agezweho ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru ku itariki ya kane z'ukwezi kwa cyenda. Andi makuru agezweho kuri ubu ngubu ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ayahe? Urebye andi makuru akomeje kugenda gahoro kwaho na niziranye cyama nubundi z'umutwe wa FDL za ziyomeye ku ngabo za FARDC. Yego, abaturage bakomeje kugenda bigarukwaho na benshi bavuga ko noneho kera kabaye noneho umutwe w'umuvenetora noneho n'ubundi ushobora gukomeza kuba wakaza umurego n'ubundi ukaba wafata utundi duce tujya dutandukanye, dore ko umutwe wa FDLR wagendaga wafasha bikomeye cyane mu kuba wahashya umutwe w'umuvenetora. Yego, wenda ushobora kuba waramenye impamvu izo ngabo zafashaga FARDC zitandukanyije nabo, zimwe mu mpamvu mwaba mwarabashije kumenya zatumye FARDC bayifashaga bagenda n'izi impamvu? Nuko n'ubundi babafashaga ku rugamba, n'ubundi bamaye kubafasha ku rugamba bakaba bakwicwa n'inzara, ndetse na bimwe na bimwe masezerano bagiye bagirana n'ubundi ntibayishimye bayashyira mu bikorwa, bityo rero bakabona ko n'ubundi ibyo barimo n'ubundi nta nyungu zabo bibafitiye, bagahitamo ko n'ubundi kureka ingabo za FARDC n'ubundi zikirwa reza ku rugo rugamba rwatangiye. Yego, kugeza ubu ngubu ku muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuri iki gicamunsi by'umwihariko mu mujyi wa Goma uherereye, ibijyanye n'ibikorwa by'ubucuruzi nk'uko tubamenyereye biracyakomeje cyangwa muri ibihe by'imirwano hari bimwe muri byagiye bihagarara? N'ubundi ibikorwa nk'ibisanzweho biracyakomeje kuko murazi neza ko uyu munsi ni umunsi w'icyumweru, ndetse ukaba n'umunsi wa mbere kubadive, abadive n'ubundi nk'ibisanzwe barimo baracuruza, gusa ko n'abandi bakirisitu basanzwe babashe kuba bajya gusenga, ndetse n'inshuti n'abavandimwe zirimo gusurana nk'ibisanzwe. Ibijyanye n'amasengesho yakorwaga mu bice bitandukanye bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko amasengesho yo gusengera FARDC gutsinda urugamba, byaba byarakomeje cyangwa byaje guhagarara? N'ubundi nk'ibisanzwe amasengesho n'ubundi aracyakomeje kuko n'ubundi nta n'igihe padiri ajya kuri aritare ngo arinde asoza bitatavuze ngo n'ubundi turasabira igihugu cya Kongo ku ntambara n'ubundi zikomeje kugenda zicyugarije. Yego, wenda bamwe mu baturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubu nyuma yuko babonye ko igisirikare cya FARDC gikomeje kugenda kigaragaza intege nke, kuri ubu babifata gute abaturage? Abaturage n'ubundi bo basa nabo bamaze kubyakira kuko n'ubundi bo babona ko n'ubundi nk'ibisanzwe igihe FARDC n'ubundi agiye ku rugamba n'abandi bantu bari bo kubafasha n'izindi ngabo zo kubafasha n'ubundi babasiza ko batari butsinde urugamba, gusa ko icyizere gikomeje kugenda n'ubundi kigaragara mu baturage n'ubundi ni uko gitegereje ziriya ngabo za East African Community nibura zikabafasha kugira ngo zikomeze kugenda zashya iriya mitwe twaje intwaro. Yego, reka tugushimire ubwo urakomeza tugezeho n'andi makuru arabagezwe ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuri iki cyumweru. Ndabashimiye.